Sha, ya. Wasoje? Umunsi wabaye uw'intuza kabisa. Nshaka kwambara. Inkweto ziri hariya ku kabati. Sha, amafaranga y'uyu munsi araba ari indyankurye. Kubera iki se? Hari umuntu umpamagaye ngo ngenda mpa akazi, kandi maze iminsi mfite ubushomeri. Umunsi nabonye amafaranga ko nshaka kugira ngo nzagutembereze, nkujyane ahantu rwose nkugurire akantu k'ifi, eh? Winsakuriza. Kuko mbona ukuntu usigaye witonda, nkavuga ati, Wazayizanye se? Hazagira umuntu ugushukisha ifi bakagutwara, nanjye nkajya nirirwa mvuga ngo bamurishije ifi. Ibaze kukurisha ifi. Eh? Naba se hari ukuntu bajya bavuga ngo ifi ngo ni ifiriti, ubwo nambaye ifiriti. Bakakurisha impuzi ifi, ahubwo uri ifi n'ifiriti. Aha, zayizane tuyiteke. Sha, ubu rero ndagiye, amasaha yanjyanye, sibyo? Turaza kuza kubonana n'ingaruka nimugoroba. Hari ibisheri. Kandi ujya uguma aho ngaho utazasohoka bakagutwara. Ibintu bimenye neza. Ufuha ugafuhira no kwirirwa mu rugo. Ba ntabwo ari ugufuhira kwirirwa mu rugo. Umugore n'uwiriwe mu rugo. Kuva mu rugo ugiye ahandi ushobora kubona ibitari ngombwa. Nta ndi bugere baby, nta ndi bugere, ngaho ugenda. Sawa. Humura. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole other meaning. I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. Allo? Oui. Oya sha, nari ndi gukubura. Hari ikibazo se? Mugeze he? Ntari ibi ndahari. Ah, njyenyine wana. Ah, mumutinyira si iki? Sha wapi, ndi njyenyine, nimuze sha mundebe. Ntago mwancaho gutyo gusa. Sawa, naribi. Naribi turabivugana nyine mwahageze. Sawa. Nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Aho mwari muri hano ku muhanda. Yara. Murasa neza. Iminsi myinshi. Nigusha. Twakurusha se? Mwibutse gute? Umunsi usibye wowe wiburishije ubundi, kuko twebwe twabuze ryari. Erega yibuke ko tunamukunda. Ese ubu basi bimeze bite? Cyakoza muranyibuka. Umva ni sawa, umva ibi byose uri kubona. Maze gukubura. Ubu nyine nabaye umukozi wo mu rugo. Ni Nose karibu. nta mukozi ugira se? Umukozi w'ikisha tutabeshya. Noneho wahindutse umukozi wo mu rugo. Ntabwo ari umukozi, nese ubu nashaka umukozi wo mu rugo nirirwa hano nakora Ubu iki? iyi nzu yose urakubura, ugakoropa. Mwikabya namwe. Gusa ariyo mpamvu usigaye waracupiye. Umugabo Rebera wawe ko ari inzara. umukire. Zimwe zavuyemo ibiki? Umva. Muze nyine, muze basi. Oya ni shu, karibu. nta mpamvu Tuze yo tujye kwicara. weekend yashyushye nawe ngo Umunsi ni tuze tujye weekend. mu nzu iwawe. Ese wumva uri kunsura? Tugiye kurya show. Jya umenya kuva mu rugo, uzajya wirirwa mu rugo kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, Ese weekend mugiye he mu nyine? rugo. Mugiye he nyine? Ako se nkawe nkumi, ntabwo ureba n'abantu ngo umenye ahantu bagiye. Tujye kurya show, gira vuba ahubwo. Si wakambaye vuba. Aracyari wa wundi, ntabwo Twajya ajya. mugiye nko mu bukwe nyine, nimumbwira ibintu mugiye. Ufite amafaranga, umugabo afite amafaranga, natwe ntari bitu. Niba utanayafite, turakugurira. Njyewe umunsi bill ni iyanjye. Si ubwo muri kumva byakunda? Reba. Umva. Ese umugabo wanjye namubwira ko konti Mwihorera, arasanga uri mu rugo. Uri he? Genda. Ntabwo Ushyiremo dutinda akantu, se. ntabwo Yibeshya akanavuga, ariko turagucumbikira. Si undi niwe Nawe mugabo rero. wenyine uzagumana Aho ya nawe. Ibyo bintu mwamutangiye namwe atari byo. Wamumbwiriye. Se uyu nguyu asigaye yarabaye umukozi wo mu rugo rya rubundi. No, okay, basi nimuntegereze noze ibyombo, ubundi tujyane. Umva, turashaka umuntu abyoze Nasoje. tumwishyure, ariko turashaka umuntu abyoze tumwishyure. Umva se. Amafaranga ni wikugora. ikibazo. Shu, twaje kukureba tugushaka, sibyo? Dushaka kwibutsa ibihe bya kera. Genda ushyiremo akenda uze tugende. Ese basi ntabwo dutinda basi? Wapfa aragusanga hano. Nta nubwo ukumbuye kubyina twa tudensi twacu? Ikibazo nuko muri kuntera umutima mubi. Ahubwo uri gutuma twebwe gusa tuva muri mood. Uranywa agafanta, genda. Gira vuba, uze gira vuba. tugutemo fanta nari. Shamana yanjye, shamana yigo. Genda. Sinakwemereye ko bill yose ari iyanjye. Naribi Okay, njye. wese. Iminota 30 niyo ndumare. Nari. 30 yose, 15. Basi niba mwicaye. Ah, wowe genda, nta kibazo. Sawa, reka nitunganye. Umva se ko yahindutse. Ese umubonye utari ubujya? Ikibuno cyaragiye. Wabonye ko n'isura ahubwo yagiye, umusatsi noneho sinzi ibintu Sha, niba ari byose. iby'abagabo ntabwo nzashobora. Gusa buriya ari mu biki? Uhamushwa tukamwijyanira, tukajya no kwibanira wowe. Sha, niyo maherezo, kuko nta kigenda. Gusa ni gute Wapi, umuntu ntabwo akiyitaho, kwirirwa mu byombo ngo ategereje za mugabo, uriya mugabo se. Nyine, Sha. Mbwira ukuntu inzobe isa kuriya ushobora gufata umweyo igakubura. Sha, nyine yarahindutse. Urumva nkatwe nk'inshuti ziwe ni twebwe akeneye, ahubwo tugende tumunyweshe, hano kuvuga ngo fanta. Ibyo se njye yanywa na fanta bigakunda? Reka reka, naze ahubwo nagire vuba. Ubwo Ibintu mfasha. by'amafanta ntabwo. Aha. Wongera uceke ariko. Uyu munsi ni weekend shu, aha naze tugende. Aha. Epu, ahubwo byanabaye, turebe turebe. Ndabiganye nambaye. Utwo dukweto, ariko ubu ushyizemo agakweto gahagaze, ariko nta kibazo. Okay, nkora mu na style zose. Nari bishu nabyo atabyanga. Ugomba gusirimuka. Oya, ngwino tugende nabyo mashakoshi. Eh, umuntu w'umugore nkaba niganye abakobwa.